muracyagira amahirwe yo kugira gatatu kugira ngo ubu buntu bubanyure imbere. Lakini nawaombea rudieni, nimugaruke ku isoko. Mwanjari kamwe muzabona ishano. Rudieni wapendwa, rudieni nawaambia, rudieni nawaambia. Yesu anagonga mlangoni, anagonga. Yo, undiye hawiki, undiye hawiki. Tatate simsho, ni uongo mtupu. Ubuzima bw'Imana bubamo tukabirangarira nkuko barakora ibitangaza. Zero. Niba kuvuga ku ndimi bitakubuza gusambana, nta ndimi zirimo. Niba kuvuga ku ndimi bitakubuza kwangana, nta ndimi zirimo. Niba gusirimba, kutakubuza kwiba, kutakubuza kwiba, nta shimwe ry'Imana ririmo. Ni ukubesha amahanga, ni ukubesha, ni ukuruha ubusa. Bimenya nibwo buzima bisama aradashira. Data turakuzamuye, dukeneye imbaraga z'umubyutse. Hembura abasore, hembura abagabo, hembura abagore, hembura abakobwa. Duhe imbaraga, dutumbagire, dutumbagire, dutumbagire. Yesu ashimwe cyane. Dusoma amagambo y'Imana dusanga mu butumwa bwiza bwanditswe na Matayo. Igice cya 23. Dusoma umurongo umwe gusa wa 28. Matayo ibice 23, umurongo wa 28. Aravuga ngo, niko muri namwe inyuma mugaragarira abantu muri abakiranutsi, ariko mu mutima mwuzuye uburyarya n'ubugome. Niko muri namwe inyuma mugaragarira abantu muri abakiranutsi, ariko mu mutima mwuzuye uburyarya n'ubugome. Bakire neza ijambo ry'Imana. Mana, ndagushimiye kuko iri jambo ari ryawe. Guhagarara kwanjye hano imbere y'ubwoko bungana gutya n'ibyo gicira imbere yawe apana imbere yanjye, ntacyo ndi cyo, ariko wowe uri byose. Uyu muteguro ni uwawe, nta wundi wabigizemo uruhare. Niba duhagaze hano kugira ngo tukuvugire ibyo wagombaga kuvuga, none uradutumye, dukoreshe nk'abizerwa. Kandi wateguriwe iri jambo uyu munsi, rimuhindurire kuba icyaremwe gisha imbere yawe. Tubisabye twizeye, twiringiye kubikoze, ni mu izina rya Yesu. Amen. Nitwa Bizimana Seti, ntuye Musanze nk'uko babivuze, nkorera umurimo w'Imana mu itorero Methodiste Libre mu Rwanda. Nshimiye abayobozi badutekerejeho bakadutumira kuza kubana namwe. Mana yo mu ijuru, baduhera umugisha. Nshimiye namwe mwese mwemeye kumbahagarara imbere kugira ngo tuganire iby'igiciro. Nta handi nabikura uretse mwebwe mwangiriye icyo cyizere. Imana ibambere umugisha. Hashimwe n'Imana y'Umwami wacu Yesu Kristo. Iyo itazi ireba uko tureba, itekereza uko dutekereza,
ikora mu mugambi wayo no kuzuza ibyayo yagambiriye. Ngiye kuganira umwanya muto ko numvise ko mufite n'abandi bavugabutumwa. Imana jambo numvise ryanjemo ryise ngo Imana ntiyishimira ibyo ukora, yishimira uwuriwe. Amen. Imana ntiyishimira les œuvres, gukora ibyo dukora, yishimira cyane n'uwuriwe. Muri iki gihe aricyo muri teoloji barimo kwita une déviation spirituelle, ubuyobe bwitirirwa ijambo ry'Imana, abantu bakaba mu bisa n'iby'Imana nyamara nta mana irimo, totalement absent. Le service imirimo irimo ikorwa ikaba iyo gukomeza kwamamaza Satani, ariko abantu bakayiha ishusho y'ibyera kandi bahakana ukuri kwabyo. Imana ntiyishimira icyo wayikorera icyo ari cyo cyose. Il est fort plus que toi et tous. Arengeye abantu bose imbaraga, aba barimo hano ashobora kubakusangirisha urwara rwayo bose bagahinduka imvungu dans une seconde. Il peut tout, we yakora ibirenze ibyo we watekereza. Donc gukora kwawe ntacu kuyikangaho, ikiyishimisha so toi même. Amen. Amen. Yo mbwira abantu ndavuga ngo hari cyabuze gikomeye cy'ingenzi mu by'Imana bituma rero abantu bagenda birya bibiliya zivuga ngo aho guhishurirwa kutari ngo abantu bajya bigira ibyigenge, bagenda nk'abariho bakagenda nk'ibikomerezwa bila ufunuo wa Roho Mutakatifu, bagenda nk'ibimodokari bitagira feri. Iyo ni tradisiyo imwe ya Bibiliya izibivuga ko iby'Imana ce n'est pas vraiment l'intellect, ntabwo cyane ari ibyo utekerezaho cyane, si n'ibyo ushobora gushira muri mekanike ngo ubyaze iki n'iki bikubyarira iki ngiki. Il n'y a qu'une chose qui manque. Iby'Imana bibitse mu guhishurirwa. Amen. Umugore witwa Rita, abakatolike bo baza bamwizihiza cyane bakamwita ngo n'umutagatifu Rita, baza bamwita ngo ni n'umutagatifu w'ibyananiranye. Rita yabayeho ngira ngo mu 1400 na yabatari 300 ngo bamushingira akiri mutoya cyane, afite imyaka mito cyane, ntarimo nibuka neza niba ari 14 ngo bamushingira umugabo ukuze ngo umuruta cyane, ariko akaba ni n'umugabo ngo w'amahane menshi cyane. Ariko muri Rita ngo habagamwe inkomanga mu mutima imubwira ngo icyamba ngabona uburyo nkorera Imana, nta kindi kintu nitangiriye, ngo we akumva ko ashobora kuba umubikira. Ariko baza kumushingira prematurement, yari atuye mu Budage mu Butaliyani. Bamaze kubyarana n'abana babiri n'umugabo b'abahungu, umugabo arapfa yicwa n'abandi bantu kuko sisiteme bari barimo icyo gihe yari yo kwihorera,
niba umurara wahanya nakabisha umuntu wo kwabarunaka nabo bakazaryamira runaka abundi bakamwica natwe byabayeho mu Kinyarwanda Rita umugabo we apfa muri ubwo buryo apfa bihorera ku bwoko bwabo ngo buce batangira gushakisha babandi bishe umuntu ngo baravugana bari babiri bati rero tujye kwihisha baradufata kandi baraduhana bikomeye none turihisha hehe umwabwira wabo ngo turajya kwihisha kwa Rita Rita ni umugore wa wa mugabo wapfuye undi atariko uri muzima turajya kwa Rita aravuga ngo Rita niwe muntu wenyine utazavuga aho turi niwe mukiranutsi nzi udashobora guhijura aho turi mugenzi waremera baragenda bajya kwihisha kwa Rita ngo bashike barambwira bati twe twishe umugabo wawe none turaje ngo duhishe ndati murabonye ko ari ryubahije ati rwose aragenda abashira mu cumba kimwe arababika iminsi ngo ujya gucana mwe abahungu be babimenye ko aba bagabo baba mu nzu aho batariko aba bagabo barimo barakora iki hano mukecuru arananirwa kubisha arababwira ati aba nibo bishe so none bambungiyeho ubwana ngo bwarimo bubyiruka baravuga bati rero nawe ufatikanyije n'aba bagizi ba nabi kwije icyo rero tugiye gukora twe nitwe tuziyicira aba bagabo ngo arababwira ngo mwitonde gato nzababwira uko mubigenza Rita fata umwanya uhagije wo gupfukama asenga Imana aravuga ngo Mana yo mu ijuru aho kugira ngo aba bana banjye bazapfe baramenye amaraso ubatware bataramena amaraso bazigere hafi yawe bahunga amaraso y'abantu Lusifiwe Yesu Kristo Bwana nitakubona mbinguni icampu uyu mugoroba ugahishurirwa Yesu Kristo wabambwe ku musaraba akagutegurira icyicaro iruhande rwase tukagenda kuri ubu butaka dufite foteye zacu zibitswe mu bwami bw'Imana wengi benshi bazi ngo Rita ahamagara abana barababwira ati bana banjye bati Imana namenye igira ubuturo bwiza nza nifuza kuzabamo bwiza timukame na maraso mutazabura ubwo buturo mw'abana banjye mwe aba babitsemo hano bo bazabyishura ariko mwebwe icamba mukazagera imbere y'Imana mutamenye amaraso ngo buce mu gitondo ubwana buzinduka bwashushiwe rirenga bwombi bwatashye Rita arabyina aravuga ngo hahirwa jyewe ucuye abana banjye bakaba bicaye iburyo bw'Imana yeremeza ngo buce Rita rero ajya kuba umumasera bya bindi yifuje kera abo umumasera afite imyaka 36 ngo ajye muri kuva banga kumwakira kubera ko yari ubwoko badashaka abiganjemo bakaba ubwoko badahuje Rita aravuga ati no nta mpamvu yo kwirirwa ngenda nsabiriza ngo ninginge ngo banshire muri aratangira wenyine bila ufunuo wa Roho Mutagatifu abenshi bazakomeza bagende nk'ibimodokari bitagira fire ntabwo ari byo bahagarara ahangaha ngo bababwira bizabagezayo ufunuo wa Roho Mutagatifu umjue Mungu aliyeumba mbingu na nchi uzamenye Imana yaremye isi n'ijuru pao haina sauti iby'Imana si propaganda ce n'est pas vraiment du propagande ntabwo ari byo naje kubamamariza ngo ariwe muyikunda ngemjua ngempenda aragatabo nari ndimo soma ku mugabo witwa Tane avuga impamvu abantu basenga aravuga ngo gusenga ni ugukunda
aravuga ngo iyo ufite inshuti yawe uzukunda ngo mutindane mu kiganiro ukaba wananyuri wivuga uti narinje kubasuhuza ngo menye uko mwaramutse ko ndirukanga njya mu mugi atari ko buretse tubanze tumwe ku cyayi ngo ngaruka nimukizane vuba bati mukizane igihe barimo bakizana akaba kubwira agakuru ukaryoherwa n'inshuti yawe ariko aravuga ngo uwo wanga ikiganiro ciwe kizakikurya no mu matwi mwakimara namwe iminota 5 wale ambao hawaombi Mungu tumekwisha jua mahali wanapoketi gusenga su gusabiriza ni kumpenda baba aliye hai au kiwa mukunda mureke mukundi kiganiro ciwe haiwezekani haiwezekani Rita manushimwe Imani shimwe kuko harabi imana kandi zabajyana mu ijuru. Uwo mudamu ngo abumubikira ngo atangira kugenda sura abarwayi n'abababaye akabagenera ifunguro akabasengera. Ngo buke bakagenda bamukurikiye. Agonda akazi k'ibyatsi atangira kuva yiwe wenyine ngo muci umunsi umwe ararwara ariko atararwara ngo arasenga aravuga ngo Yesu we hawezi kunisaidia nionje kidogo mateso uliopata msalabani aravuga ngo Yesu haruko wamfasha nkaba nkumva bukeya uburibwe wabo warahuye nabwo ku msalaba ngo Yesu aramubwira ati taho ngo ajye gusohoka agashakwe kakandi mukamugwa mu gahanga arabyimba umutwe urabyimba ngo buce kibigikomere akazanukaho yicaye ntiyagira umuntu winjira mu nzu yinjiyemo ngo akumva ijwi rimubwira ngo ako ni gatoya cyane kadahuye nuko nababaye ku msalaba ili niokowe taifa langu arumubyeyi umwe bahano mama Christine akajyansetsa rimwe ngo arigeze atekereza Yesu Kristo akibuka n'igikorwa yakoze cyo kumusaraba ngo yongera kureba abantu ukuntu barimo kugenda nk'ibigare bidafite imodoka ari bidafite feri ngo akavuga ngo ariko Yesu ko wabapfiriye ukabubona bagenda gutya nkagira agahinda wewe nyirabo ufite akanga na guti agaheka isumi akayishyira mu mugongo ngo akazamubwira icecekereya da zagerageza kuguhoza cecekere data haracyari 2007 bitarapfukamira bayari ndiyo furaha ni nayo Yesu rero tuyishimira ibyo dukora yishimira abo turi bo fini amen muri deviation nababwiye mureke mbabwira kandi kamwe n'ubu kaza kandangaza nje bantumira hano numvishe nyine ko nje kubwiriza me qu'est-ce que ça signifie bisobanuye iki bisobanuye ngo ico nkora cyose ni ugutanga Yesu Kristo nkamuha abandi ntakindi amen ariko rero ntawe nakuye mu birayi byo mu ruhengeri Kristo ngomba gutanga ngaha abandi n'uwo nanjye nibitseho okay tu service igikorwa cyose cyo mu mana niba kidatanga Yesu Kristo bibiliya zivuga ngo ni kizira imbere y'Imana cyose niba bidatanze Yesu Kristo ni kizira imbere y'Imana biteye agahinda bau abantu bakaririmba amajwi yose yose bila Yesu mtakatifu badatanga Yesu namba kuko ndawe bafite niba uririmba Yesu Kristo wibitsemo
akaba ari utangana ku bandi. Niba atari ibyo, niba atari ibyo, Bibiliya hano iraza kutubwira ngo ukuri kw'Imana wandyarya we uzabona ishyano. Bamwe bya Yesu birabaryoheye bimeze neza n'umunyenga wengine wanatawajasho wengine hutawajasho lakini wengine ni munyenga peke yake. Endelea, Bibiliya iraza kukubwira ngo wandyarya uzabona ishyano. Mperutse kubwira abiwacu, ndababwira ngo mugire ubwoba buke. Hari abagabo bazabaza gutura amafaranga kanayafata kugira ngo agaragare ko atuye inote ifatika. Hakaba n'abandi twebwe mu gitura kuko bazakora yabafite igiceri cy'ijana akabona ko ari menshi akanyura ku ruhande akagurira umwana biswi ya 50 kugira ngo asigarane 50 ari aza gushyira hano ka kandi aruzi ko nawe ntacyo kahe. Pawulo azavuga ngo ibikorerwa mu mubiri byose ni ikizira ku Mana. Umugabo witwa Wachimani ni azavuga ngo Imana kizire bice ukoze ngo izure inkomoko ya l'origine de la chose. Mbwira abo bantu biwacu ndababwira ngo nuzaza ujya gutura amafaranga muhano uzumenya ko Yesu ari we wicaye muri aka gatunga. Siyo hiki ni Yesu Kristo mwenye anaketi ndani humu. Wewe nujya gushyira mumenye ko ari Yesu urimo wakira. Anapokea nini toka kwako? Bila ufunuo abantu bakora ibyo bigenga. Kandi Pawulo akavuga ngo ntitukira abacu ngo twigenge kuko twaguzwe iby'agaciro. Ubu ngiye gusoza mbatangarize hano ko mugifite amahirwe yo kuba mwumva amagambo nk'aya kandi nta kindi abashakiraho ni ukugira ngo muhinduke. Ariko kubera ko abantu batakigira amaso yo kumenya ibirimo bibanyura imbere bazabona ishyano. Eri ngo ari umutambyi abana be bakora amafuti barayakora ngo buce umunsi umwe Imana imugirira impuhwe imwohereza umugore witwa Ana bivuga ngo c'est la grâce. Ana mu Kigiriki bisobanura ubuntu. Imana inyuza ubuntu imbere ya Eli ariko ngo aje kubiyenderepereta aravuga ngo ni umusinzi. Umugore aramubwira ati nturimo kubona neza n'ubundi bwakunyuze imbere unge iyo uza kugirirwa amahirwe wari kumenya ibirimo bigutambuka imbere. Ati wa musinzi we ati ndi umugore w'umutima sinjya mbikora. Ama ubuntu muracagira amahirwe yo kugira gatatu kugira ngo ubu buntu bubanyure imbere. Lakini nawaombea rudieni ni mugaruke ku isoko mwandyarya mwe muzabona ishyano. Rudieni wapendwa, rudieni nawambia Yesu anagonga mlangoni, anagonga yo undiye hawiki takate simsho ni wongo mtupu tabuzima bw'Imana bubamo tukabirangarira ngo ko barakora ibitangaza zero.
bitakubuza gusambana kandi mizirimo. Niba kuvuga ku ndimi bitakubuza kwangana kandi mizirimo. Niba gusirimba kutakubuza kwiba, kutakubuza kwiba, tashima ry'Imana ririmo ni ukubesha amahanga, ni ukubesha, ni ukuruhira ubusa, ni ukuruhira ubusa. Ndabarahiriye n'imbere y'Imana, ngo bananiwe kwinjira bakinga ubwami bw'Imana, kandi Yesu yaraje ngo atuzaniye. Ni nde ryo sengesho azatubwira ngo tujya dusenga tuvuge ngo ubwami bwawe buze? Mana yake nini? Nta wundi nkwiriye kubaha ni wewe gusa, wewe ndiwe shefu wangu, oda unayotoa. Nzambivuga ngiye no kubisubiramo. Niba udasa n'amataye ibice bitanu kugeza ku bice birindwi, urabesha. Uzahanduka aza akagorera kaza kavuga ngo ibyo wifuriza abandi, ibyo ushaka ko biba kubanza nawe ngo ariko bizajya bigenda. Ariko agera kuvuga ngo nutababarira ntuzababarirwa. Bamujinya barimo hano ni baba baruti kubuzuye hano ni baba barangiza mbwa kukamukazani imbere. Ejo nabwiye abo nari ndimo ingororero, ndababwira ngo nta n'umwe uzambwira ngo nizamure amaboko Imana icyubahiro ngo mbwemere. Ndawe kubera iki? Aya maboko yarayaruga, aya maboko yarayasambana, aya maboko yaje yibye amafaranga afitemo, yaje yibye. Warangiza ukavuga ngo nimuzamure icyubahiro. Indaya, abajura, abaraye barwana, abagabo n'abagore, amenyo mwayakuye, mwarangize ngo mugiye kuzamura amaboko. Ye Imana izivuga ngo iyo mbonye mubikoze ngo nzambima amaso, ngo kandi niyo musenga sinzambumva. Aravuga ngo ni mukuri bigawa murushimba maze nzamura amaboko. Wow! Ariko muzi biriya bikorwa muze mukora, yaba twabikoraga bivuye ku ndiba yo gushima Imana tuba duhirika ibi bintu byose bikagenda. Ariko abantu ububi bw'izi ntoki warangiza ngo nizo turimo dupeperesha Imana. Nendelea. Ariko mumbabarire, sibyo? Yesu aravuga ngo nimwamenye uko kuri niko kuzaba batura. Abantu bararushye ko turakoresha imibiri cyane ariko umwuka atarimo. Reka tububabaze ariko dukoresha Kristo utuye muri twebwe. Icyo wishimira ni Kristo uri muri twe, si twe. Twebwe Bibiliya zivuga ngo ntimwari muzi ko muri insengero. Twemerere tube ubuturo bwa Yesu Kristo abe muri twe, imibiri yacu ibisengero, imibiri yacu yo guhuzwa na bagenzi bacu, kugira ngo tugire itorero rizimushima umwuka wawe agomba gukoreramo. Si ibyo twihangira, ibyo waremye nibyo bigomba kuba byo. Si ibyo tubesha abantu, ibyo wowe uvuga niko kuri. Uyu munsi ganiriza ubwoko bwawe, abantu bahindukire, abantu bahindukire, bave mu buryarya, bave mu buryarya biteye isoni. Bisabyo nizeye niringiye, bisabyo mu izina rya Yesu. Beshwaho no kwizera Yesu, niringiye imbabazi umbatiwe n'umukiza unkunda. Izeye Yesu nabo bafite. Beshwaho no kwizera Yesu,
niringiye babasize umbatiwe umukiza umunda nizeye Yesu abo afite Bwana sifiwe nishimye gushimire mukozi mukozi mwiza nzikunyumva Alleluia nishimye gushimire umwihariko wa Yesu ni wo watumye tumwizera